Reka tubasubize kandi tubifurize umugoroba mwiza nshuti bakunzi ba BTN TV nizera ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu mukomeje kugubwa neza ndetse n'abari hanze y'u Rwanda birumvikana kuko mushobora kudukurikira kuri channel yacu ya 388 kuri Canal Plus mushobora kandi kudukurikirana kuri satellite kuri 782 uretse kuba mutubona kuri free to air cyangwa se za channel mutishyura ariko kuri Star Times mira dukurikirana kuri channel y'1 na 6 ikiganiro ni sura ya karere ka Gicumbi turabiseguraho gato kuri iyi minota mike ariko tukaba tugiye kureba nyine byinshi bitandukanye bigaragaza isura ya karere ka Gicumbi ni byinshi twabateguriraga je rero ndi seretse na birushoma uko rekashimire timu technique ifashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi ndetse n'amashusho bibagireho bimeze neza gatanu kuri gatanu ni ikiganiro tujye kureba byinshi bitandukanye kubijyanye n'ubuhinzi ubworozi turaza kureba kandi kubijyanye n'ibikorwa remezo turareba ku mibereho myiza y'abaturage aha turaza gusangamo ubuvuzi gahunda kwiteza imbere kw'abaturage binyuze muri VUP n'indi mirimo itandukanye turaza kandi kureba ku bindi biganisha iterambere ry'ubukungu muri aka karere ka Gicumbi reka rero ibi bigaragara muri byinshi muri aka karere ka Gicumbi cyangwa se iyi sura igaragaza ibikorwa byinshi by'aka karere ntabwo dushobora kubyifuza kwa mutwe nyine ahubwo niyo mpamvu tuba turi kumwe n'ubuyobozi bw'akarere mwabyumvise muri icyo kirango turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Gicumbi reka mpite muha ikaze muri studio za BTN TV mutangire munibwira abadukurikiye meya tubaha ikaze murakoze cyane amazina yanjye nitwa Ndayambaje Felix ndi umuyobozi w'akarere ka Gicumbi murakoze cyane meya rero nk'umuyobozi w'akarere ka Gicumbi aka karere nubwo mu kirango cyari kimaze kubigaragaza ariko murabaza mu duhishusho y'akarere muyobora na akarere gaherereye he kibanda kuki kagizwe n'iki muri make kuba dukurikiye kugira ngo twinjire mu kiganiro nyirize murakoze ndabanza gushimira BTN TV kuba mwatumiye kugira ngo tugaragaze ishusho y'akarere ka Gicumbi akarere ka Gicumbi ni kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda ariko kakaba kamwe mu turere 5 tugize intara y'Amajyaruguru na akarere rero gahana imbibi n'igihugu cya Uganda tugahana imbibi n'uturere two mu burasirazuba 3 akarere ka Gatsibo akarere ka Rwamagana ndetse na akarere ka Nyagatare tugahana imbibi n'umujyi wa Kigali aho duhana imbibi n'akarere ka Gasabo mu Majyaruguru tugahana imbibi n'uturere 3 tw'intara tubiri tw'intara y'Amajyaruguru akarere ka Rulindo ndetse n'akarere ka Burera rero na akarere gatuwe n'abaturage bagera bariyongereye dufite abaturage bagera ku 145,000 n'abaturage 173 bibumbiye mu ngo zigera ku 99,000 n'ingo 154 ubucucike bwarazamutse nkurikije uko ikirango cyabivugaga ubu tugeze kuri ku baturage 537 ku kilometero kare kimwe ubuso bwako birumvikana kuko ubucucike bugendana n'ubuso bwako dufite kilometero kare 829 muri situation géographique ya karere ka Gicumbi dufite mu buryo administrative imirenge 21 nabona no kubwira bumva televiziyo BTN ko n'abatureba ko niko karere ka mbere mu Rwanda gafite imirenge myinshi tukagira utugari 109 tukagira imidugudu 630 nkuko abanyarwanda mu mibereho yabo tubabara mu byiciro by'ubudehe dufite ibyiciro bine by'ubudehe aho muri ba baturage navuze 445,000 na 73 bari mu byiciro bine icyiciro cya mbere dufitemo abagera kuri 21 n'ibice 60% icyiciro cya kabiri 36% icyiciro gifite abantu benshi ni icyiciro cya gatatu kirimo abagera kuri 42 n'ibice 4% icyiciro cya kane cyo dufite 0.1% ibyo biraganisha ko ntabwo ari secondary city na akarere navuga ko icyaro byumvikana ko abaturage bagatuye batunzwe n'imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi na akarere ko imisozi miremire ubuhinzi butunze abagera kuri 87% duhi na akarere mbera byombi muri klima yako duhinga ibihingwa bitandukanye ku butaka buhuje wenda turaza kugenda tubiganira murakoze
Urakoze cyane n'umuyobozi wa karere ka Gicumbi turi kumwe turimo turareba isura y'aka karere ni bwana Felix Adumo dutangariza byinshi bitandukanye ariko nkuko mubigarutseho na karere abaturage usanga kenshi bana mu buhinzi n'ubworozi reka duhere kuri icyo cyiciro ubundi tuze kugenda tugenda no bindi byiciro bitandukanye ku buhinzi bihagaze bite murakoze cyane ubuhinzi mu karere ka Gicumbi duhinga ibihingwa bitandukanye ku butaka buhuje ibihingwa bikunze kwiganza mu karere kacu ni igihingwa cy'ibishyimbo igihingwa cy'ibigori igihingwa cy'ingano imyumbati n'urutoki nabyo birahaboneka cyane kuko byibuze buri mwaka tugira ubutaka buhuje buhurijweho ibi bihingwa bugera kuri hegitari 34,000 na hegitari 552 buri mwaka duhingwaho bihingwa bihuje ariko tukanagira nanone ibihingwa ibyo twita cash crop ngandurabukungu cyangwa ngengabukungu aho dufite icyayi tugira icyayi tukagira n'uruganda rw'icyayi rwa Murindi abahazi ku Murindi w'intwari tukaba dufite rero ubuso bugari buhinzwe hicyayi tukagira n'ikawa mu gice cy'iburasirazuba gishyuha tukagira rero na n'inganda ziciriritse zidufasha kunoza umusaruro wa kawa aho ndetse n'ikawa yacu mu mwaka washize yabaye mu ikawa zakunzwe cyane ku isi ikawa ya Mayogi Coffee ariko dufite n'izindi nganda z'icyayi za kawa zidufasha hari Nova Coffee Mayogi Coffee ubona rero nibwo buhinzi dukunda guhinga ikindi navuga ni ikijyanye n'ubuhinzi dukora tubukora muri ubwo butaka buhuje dukoresha amaterasi y'indinganire kubera ko dufite imisozi miremire amaterasi y'indinganire rero dufite ubwoko bubiri bw'amaterasi hari amaterasi y'indinganire ariko hari n'amaterasi yikora abazi indimi z'amahanga bita progressive terraces rero ibyo byose kugira ngo tubone umusaruro uhagije nuko twifashisha gufumbira gufumbira rero ubwo birajyana n'ubworozi ubuhinzi bujyana n'ubworozi akarere kacu kari mu turere dufite umukamo mwinshi ariko wenda nahera ku nka uyu munsi mu karere ka Gicumbi hari kubarurirwa inka zitanga umukamo zigera ku 86,000 155 tubonereho no gushimiranya kwa perezida wa Repubulika nk'abanyagicumbi by'umwihariko kuko muri izi nka zose dufite izigera ku 25 ni inka zagira inka kandi ni umushinga ugikomeje urubaze umubare w'inka dufite muri zangu 99,000 ukabara na n'umubare w'inka dufite 86,000 ukoresheje ijanisha wabona hafi ya buri rugo rurimo inka tukagira n'amatungo magufiya aho dufite ihene zigera ku 73,000 tukagira intama zigera ku 52,000 ngarutse rero ku mukamo w'amata umva kubona ifumbire bituma tweza neza ariko tukagarukana none n'umukamo w'amata kuko korora haba harimo ibintu bibiri hari kubona ifumbire ni nayo mpamvu tworera mu biraro ariko hakaba no kubona umukamo w'amata aho tubona litero zigera ku 90 n'amalitero 730 ku munsi numva wenda mu bijyanye n'ubuhinzi ari aho ngaho nabangarukiye murakoze urakoze cyane ubwo n'ubworozi twabijyanishije mumaze kutubwira amatungo magufi mumaze kutubwira inka ndetse na gahunda ya gira inka ahubwo reka tubitse tunareba ibikorwa remezo akarere ka Gicumbi na karere y'umwana mumaze kubikomozaho gaherereye hafi ku mupaka ariko usanga uhereye hafi ya Rulinda aho winjirira bamwe bati nta mayikaraje publika amatara ku mihanda ese turebe muri no myaka 2026 ishize urwanda rwibuhoye arangira ngo muvino bafite amateka yihare tuze no kugarukaho by'umwihariko mu karere muyobora ka Gicumbi ariko turebye ibikorwa remezo hari mihanda hari biraro cyangwa se mutima yarakozwe hari inyubako ziba zarubatswe hari amazi byo bihagaze gute mu karere murakoze ku bikorwa remezo wenda nahera ku mazi kuko burya nicyo gikorwa remezo kibanze abaturage bakenera cyane kandi tunakenera mu buzima bwa buri munsi akarere ka Gicumbi uyu munsi nkuko igipimo tugenderaho muri iyi myaka 7 NST1 ibivuga ndetse nanayihereyeho hari ibipimo ku mazi
amazi ndetse n'amashanyarazi dufite ko muri 2024 tuzaba twageze 100% ku mazi n'amashanyarazi. Ariko uyu munsi cyo navuga akarere ka Gicumba ho kageze ku mazi meza, abaturage babona amazi meza bageze kuri 88%. Ariko kubera ibipimo mpuzamahanga bivuga ko mu cyaro umuntu ukora urugendo rurerure ajya gushaka amazi yakagombye kuba akora metero 500, none mu mijyi ntarenze metero 200. Uyu munsi rero tugendeye kuri ibyo bipimo tumaze kugera ku ngo zigera ku 62,000 na ningo 422 mu cyaro zikora urugendo ruri munsi ya y'ibirometero ya metero 500. Bivuze ko kuri ibyo bipimo mpuzamahanga tugeze kuri 63.5%, navuga ku mazi meza. Ariko tukaba dufite icyizere dukurikije nk'imiyoboro tuzakora uyu mwaka ndetse n'imiyoboro twimukanye mu mwaka w'ingengo y'imari utambutse. Tunashimira abafatanyabikorwa bacu ari Water for People, ari wa division wasake ndetse na Raperi Rwanda, abo nibo bafatanyabikorwa mu mazi. Dufite umuhigo ko 2022 byibuze twaba twageze 100%, nubwo target ari muri 2024. Ngarutse rero ku mashanyarazi, uyu munsi hari aho tugeze. Tugira uburyo bubiri bw'amashanyarazi ayo tuzi kuraya kuri iyi miyoboro migari ariyo twita on grid na off grid, aho abaturage bakoresha ubu buryo bw'imirasire y'izuba gukoresha n'ubundi buryo bushobora kubaha amashanyarazi. Rero uyu munsi ku mashanyarazi tugeze kuri 45.5%, aho kuri off grid on grid aya mashanyarazi y'imiyoboro migari ingo byibuze 29% muri zangu 99% twavuze bamaze kugira amashanyarazi ariya ya on grid. Ariko tukagira nayo ya off grid, aho tumaze ku abaturage ingo zigera ku 12,600 nazo zimaze kubona amashanyarazi. Rero nayo aya mashanyarazi icyo turi kurwana nacyo kugira ngo tuzagere muri 2024 uyu muhigo twawesheje, hari ikibazo turi kubanza gukemura, ikintu kitwa imiturire. Abantu batuye batandukanye, wenda nari kuza kukigarukaho, ubu gahunda dufite nk'akarere kuri no mu gihugu hose ni ugutuza abantu ku midugudu kugira ngo bya bikorwa remezo. Hari iyi midugudu y'icyitegererezo, ariko hari n'imidugudu isanzwe aho hakaswe imidugudu abantu kugira ngo bature mu manga n'ahandi begere imidugudu kugira ngo bya bikorwa remezo bibegere. Rero icyo turi gushyiramo imbaraga niki twemerera kandi tubona turi mu nzira nziza, biragaragara ko n'uyu muhigo tuzawesa mu gihe cya vuba. Ubwo wenda nkagaruka ku kijyanye n'ibikorwa remezo by'imihanda, nk'abanyagicumbi twashimira cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari umuhanda yatwemereye kandi uri gukorwa, umuhanda wa Base Nyagatare, icyiciro cya mbere cyageze no ku musozo cya Rukomo Base. Hari ibirometero 54 kaburimbo yarakozwe, no mu mujyi hari ibirometero byakozwe birimo kaburimbo, ndetse hatagize n'ikindi gihinduka hari n'ibindi birometero bizakorwa. Ubufaze tugezeho yo gukora imihanda ni umuhanda Rukomo noneho Nyagatare, naho baratangiye kandi bageze ku kigero gishimishije, bari mu byo bitaterasoma gukura ibitaka mu nzira kugira ngo batangire kudampinga. Ibyo ni igikorwa twishimira. Ariko nanone nk'akarere, buri imihanda iba mu karere ibamo ibyiciro bitandukanye, hari imihanda nk'iyo migari iyo twita national road iba ku rwego rw'igihugu, dushimira na RTD ko badufasha kugira ngo tubashe kuyibungabunga. Ariko hari n'imihanda y'akarere, nayo hakaba class 1 na class 2 nayo irimo ibyiciro. Rero iyo mihanda nayo tugerageza kuyikora, hari umuhanda turi guko twakoze urigana ku musozo ufasha kuva mu mujyi ukagera aho bita ku Rusumo. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari hari umuhanda tugiye gukora uzava hariya igatuna, uwo tuzi ku izina rya Gatuna Rubaya Gishambashayo Bungwe, iriya belt ya liberation. Nayo rero turimo turayikoraho umuhanda. Ariko igishimishije nuko turi gutera intambwe, ubundi twakoraga imihanda tugashyiramo laterite, ariko
ko hamwe na RTDA byagaragaye ko dushobora gukora ibirometero bike ariko tugakora imihanda irimo kaburimbo yoroheje aho ngaho rero niho tuzanatangira kuyikora kugira ngo iri ya belt ya liberation ndetse n'iyi mihanda yindi ibe yakorwa rero numva mu bikorwa remezo by'imihanda ari imihanda iduhuza n'utundi turere uyu munsi gerageza kubungabungwa yose ntirajyamo kaburimbo ariko birakorwa wenda ari cyo mwarimo vuze kijyanye na éclairage public ku mihanda muri uyu mwaka w'ingengo y'imari twinjiyemo 2021 umuhanda Kigali Gatuna uzacanirwa ndetse ibikorwa bigiye gutangira vuba muri uku kwezi kwa karindwi ubwo twari turimo tuganira n'abazacana kugira ngo twumve niba tuzahera Gatuna cyangwa niba tuzahera Kigali tujya Gatuna ariko uri muri navuga mu byihutirwa uzacanirwa ndetse n'uriya muhanda wabase Nyagatare nawo muri komponenti zayo hatagize igihinduka nuko uzaba ari umuhanda nawo wacanirwa kwa numva kubijyanye n'ibikorwa remezo wenda nasoreza kukijyanye n'imiturire kukijyanye n'imiturire rero birumvikana aho tugana imiturire igomba kugendana n'igishushanyo mbonera cy'imiturire dushimira n'inama njyanama y'akarere ka Gicumbi ko yatoye yemeje ibishushanyo mbonera by'umujyi hari igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Gicumbi hari igishushanyo mbonera cya Rwesero nk'ahantu nyaburanga hari n'igishushanyo mbonera cya Rutare nawo burya n'umujyi navuga secondary city yacu ya Gicumbi tukagira nanone n'igishushanyo mbonera cya Gatuna rero imyubakire nayo igendana n'icyo gishushanyo mbonera nk'uko mubibona n'inyubako ya karere twarayivuguruye imeze neza ubu icyo turiho ni ugufatanya n'abikorera ku giti cyabo kugira ngo hariya aho twakwita kuri plateau y'umujyi wa Gicumbi naho haboneke amazu ajyanye n'igihe dushimira abafatanyabikorwa bacu hari abatangiye hari abari mu nyigo icy'akarere turi gukora rero ni ukuborohereza mu buryo bwo kubona ibyangombwa no gukorana nabo bya hafi kugira ngo icyo gikorwa nacyo kibe cyakwihuta murakoze meya tugikomeza kubikorwa remezo bitandukanye mu nyemerere tugaruke kubijyananye na transport buturere bazagare hari gare risanzwe yarimenyerimo kwiba mu modoka cyane cyane ziva Kigali zijya Gicumbi cyangwa se Gicumbi ziza Kigali ariko uriya muhanda n'ugiye hazahita ajyaho base gare bimeze gutiza gukomeza kuba ari imwe ese musanga hari yariho ikwiriye koko ya murakoze nkuko y'umujyi ukura n'imitekerereze y'abantu muri ibuka dutangira kubaka imihanda abantu barwana n'ivumbi tugashyiramo amabuye tubona ari ikintu gikwiriye ariko uko iminsi igenda yigira imbere tubona amabuye adakwiriye hajyamo ikibazo cy'ubushobozi bwo gushyiramo kaburimbo ariko abantu barongera baratekereza hatekerezwa kuvuga ngo washyiramo za kaburimbo zoroheje ubwo rero narindi kubivugira ko nikijyanye na gare burya urujya n'abantu yo ari rwinshi rutegeka ari abashoramari icyo bakora ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta icyo bwakora kugira ngo uburyo bw'imigendere uburyo bwo kwinjiza amafaranga na sirikulasiyo y'amafaranga mu bantu bugende neza rero icyo navuga uyu munsi umuhanda wabaserukomo wabase gicuye cyangwa se Musanze Gicumbi uri gukoreshwa ubu nta munyagicumbi ugi Musanze aciye hano Kigali biri kugaragara ko na Nyagatare niyuzura gari ishobora kuzatubana ntoya niba ntoya rero hari n'isoko dufite ntabwo wenda narivuzeho naryo ubona ritakijyanye n'igihe ukurikije aho turi kugana nabyo abantu bashobora kubitekereza bikaba byahuzwa uko amajyambere azaba hageze azaba ameze icyo gihe abantu bakaba bahahuza akaba ahantu hamwe gari kaba ngari n'isoko nanone abantu bakarishakira ahantu heza rijyanye n'igihe uko umujyi ugenda ukura ni nako abantu bagenda bakura mu bitekerezo ndetse no kuganishaho isigana muvuze ko uko umujyi ugenda ukura meya hari benshi bajyaga bibaza batari ko Gicumbi irebye uko imeze ukareba higana bagashaka kuvuga ngo itihuta mu iterambere ariko ubungira ngo bimwe birigaragaza munsi nk'abatugereranyiriza mutubwire ngo umujyi wa Gicumbi ugeze ahangaha ukurikije no mu gihe cyaheze murakoze umujyi wa Gicumbi urakura ahubwo hari imiterere nabyo ntabwo natinya kubivuga umujyi wa Gicumbi wubatse kuri plateau ahantu navuga plateau ntoya
none ugasanga na ya myubakira ijyanye n'igihe uko tuyifuza isa naho iri ahantu nakwita muri periferi hirya noneho bigatumira ya plateau itagenda neza kandi ni karitsiye y'ubucuruzi rero mbona hari intambwe iterwa nubwo intambwe uko abantu tuba tubyifuza amajyambere abantu batubaye tuyanyotewe cyane bigatuma iyo ntambwe uko abantu bagenda ari abikora ku giti cyabo ari imbaraga ubuyobozi bwite bwa leta bushyiramo ntibihure wenda n'inyota abantu bafite ariko icyo twishimira hari intambwe imaze guterwa muhereye ku biro by'akarere murebye abacuruzi ku giti cyabo inzu bamaze kubaka nziza ntabwo ari benshi turacyafite ikibazo hari kuri iri ya plateau ariko urebye dufite nka Gicumbi Investment Company nabo bari mu mushinga mwiza wo kureba uko bakuba kariya mu mugi dufite abafatanyabikorwa bacu eyari barimo batse n'ibyangombwa bagiye gutangira kubaka dufite umufatanyabikorwa Eglise Catholique bo hari n'iyo bujuje izakoreramo I&M Bank ndetse na hariya kuri I&M bagatangira kuhubaka rero ni umugi twavuga ufite icyerekezo kandi ni umugi w'ishoramari hari abavuga ko ngo mufite hoteli imwe gusa ni hanyuma nimukomeza kwagura ibikorwa bamukerarugendo bashobora kuzaba benshi cyangwa se yabahagana nibyo kuko ni hoteli imwe murakoze ntabwo navuga ngo nimwe nuko ari hizwi cyane hoteli biturumuri wenda ntabwo ndimo nyamamaza hano ariko dufite naba n'izindi moteri zikora ariko birumvikana ko ukurikije uko umujyi uri gukura mu gihe cyashize nta muntu wicaraga ngo atekereze ngo akeneye ahantu yakogera akeneye ahantu hari piscine uyu munsi rero icyo nishimira nk'umuyobozi w'akarere nuko no mu bitekerezo by'abantu umuntu yicara akavuga ati ni umuntu yakora siporo iyo byatangiye kuza no mu bitekerezo burya navuga ngo umwana aba yavutse nicyo navuga nishoramari ariko uyu munsi iyo abantu duhari turi abayobozi hakaza n'abandi bahagenda bakavuga ati ariko nkeneye aho gukora siporo nkeneye ahantu ho kogera bikavugwa n'abantu batatu bane icyo gihe abashoramari baba batangiye kubitekereza kugira ngo bahashore rero ni ikintu turi gushyiramo imbaraga atari hariya kuri plateau gusa dufite n'ahandi hantu nyaburanga dufite umurindi w'intwari wenda turaza kugarukaho naho hakeneye investment kuko ikigo cy'igihugu ndangamurage kiri kubaka mize ya liberation nziza uyu munsi dufite hariya iberite ya Muhazi na hantu nyaburanga ubona dukeneye kubaka icyo tunashimira BTN n'ubu tubiganira abari ukureshya abashoramari kugira ngo bumve imiterere y'akarere ka Gicumbi bumve n'ahantu hahari navuga ho gushora imari kandi bakunguka mwarimu bikomojeho reka twite tujya ku murindi w'intwari hari amateka atandukanye munavuze ko hari ibindi bigomba kuhakorerwa cyangwa se biteganijwe ku murindi w'intwari kuba dukurikiye havuze iki ku karere ka Gicumbi murakoze ku murindi w'intwari havuze ibintu byinshi uretse no ku karere ka Gicumbi no ku gihugu cyacu no ku isi yose muri rusange u Rwanda nk'igihugu kibohoye kikibohora navuga ibibi byose u Rwanda nk'igihugu kiri mu nzira y'iterambere kandi nziza wenda nanaboneraho no kwibutsa abatwumva ko mu bihugu byemerewe kujya mu guhabwa amapasiporo ajya i Burayi u Rwanda rurimo iyo tuvuze u Rwanda rero umurindi w'intwari uza mbere kuko nyakubahwa perezida wa Repubulika nk'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'igihugu kugira ngo igihugu kibohoke aho yatekererezaga aho yabaga yicaye ndetse n'abandi banyepolitike bakomeye kugira ngo bahe igihugu umurongo ni ku murindi w'intwari navuga ngo harimo abatinya kubivuga ariko navuga ngo umurindi w'intwari ni nka Yeruzalemu kubizera b'abakristo kuko niyo Yeruzalemu y'abanyarwanda niba agakiza ariho katurutse kakaza mu isi yose natwe kubohorwa kw'abanyarwanda kuba dufite imitekerereze nk'iyo dufite uyu munsi kuba hari aho turi kugana Yeruzalemu yabitekererejweho ni umurindi w'intwari rero hafite icyo havuze ku karere ariko hafite n'icyo havuze mu mateka y'igihugu no mu mateka y'isi naho u Rwanda ruri kugana
Meye reka tugaruke kubijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, abaturage ba Gicumbi umuntu dukurikishura kwibaza uno muntu tababayeho bate nibihe bikorwa bakorwa kugira ngo barusheho gutera imbere cyangwa se kugira ngo ya mibereho yabo irusheho kujya imbere. Aho ndaza kubihuza n'ibijyanye n'imibereho myiza yabo ari kwishingiye ku bikorwa bakora, hari VUP, hari munadurize no kubwisungane mu kwivuza, ubwo turaza kubita tubivaho tujye no ku mituelle de santé, ariko tujye turebera n'ama poste de santé no n'ama centre de santé ndetse n'ibitaro mufite. Ya murakoze kubijyanye n'ibintu abaturage bacu bakarere ka Gicumbi basa naho bakuramo amafaranga cyangwa se ibintu batunze umunsi ku munsi, navuga nabivuze abagera kuri 87 nabahinzi, ariko nagerageje no nigeze no gukomoza ku byiciro by'ubudehe. Mwabonye ko abenshi uretse abari ya 42%, abandi basigaye uretse 0.1% bari mu cyiciro cya kane, abandi basigaye bagera hafi kuri 50 n'imisago hafi 57 bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri. Rero bwa buyobozi bwiza navugaga budaheza budaheza umuturage wari we wese yaba ari ibyiciro byihariye, bituma habaho uburyo bwo kubafasha ari mu mirimo y'amaboko, ari VUP kugira ngo bazamuke. Wenda nakwibutsa abatwumva ko VUP uyu munsi navuga ngo irimo ibyiciro bitandukanye, harimo imirimo y'amaboko aribyo twita classic public works, abantu bakajya bakaza bagakora imihanda, bagakora amaterasi, guhanga imihanda, bagahabwa akazi bakanahembwa, ba bantu mu cyiciro cya mbere kugira ngo biteze imbere. Inzego z'ibanze rero icyo tuba dufite nk'inshingano ni ukubaherekeza muri bwa bushobozi bucya babona, tukabaherekeza kugira ngo bubateze imbere, nabo bazamuke babe babagaradiwe bakava muri icyo cyiciro cy'ubudehe. Hari nanone imirimo yoroheje bano bakecuru, abantu bakuze nabo bo mu cyiciro cya mbere bagahabwa imirimo ari icyo twita extended public works. Hakaba rero na DS, inkunga y'ingoboka ihabwa aba basaza batakibasha gukora, badafite n'abantu bafite imyaka yo gukora babanditseho cyangwa babana, nabo buri kwezi bakagira udufaranga bahabwa tubafasha mu rugendo rw'ubuzima bwa buri munsi. Kandi ibyo byose abaturage bacu babishimiranya kuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Hari nanone gutekereza bari abantu mu cyiciro cya mbere ni gute batera imbere bahanze udushinga, udushinga dutandukanye nk'abanya Gicumbi bakunda kwinika amasaka aya bakuramo ikigage cyangwa umusururu, bakunda ibi bintu byo kuboha uduseke utuntu dutandukanye. Rero hari amafaranga abaturage bayazi ku izina rya FS, nuza financial service, bahabwa bakayishyura ku nyungu nkeya, uyahawe yishyura inyungu ya 2%. Rumva ni amafaranga makeya ariko mu gihe kirekire. Rero nabyo ni ibintu bibafasha gutera imbere, ariko uretse n'iyo mirimo abafatanyabikorwa dufite mu buryo butandukanye badufashiriza abaturage, ari ukwiga imyuga itandukanye, ari no kugira ngo abantu biteze imbere. Ariko icyo nagarukaho nanone ubu gifasha abaturage kugira ngo babone amafaranga, dufite uruganda rw'icyayi nabivuze rufite abanyamuryango bagera hafi barenga 600 batanga akazi. Hari abasoroma icyayi, hari abakurikirana uko mu ruganda gitunganywa, ibyo byose bihanga akazi. Ariko by'umwihariko noneho muri Gicumbi tubone rwose turakomeza gushimiranya kwa Perezida wa Repubulika, dufite umushinga yatuzaniye wa Green Gicumbi, Green Gicumbi Project. Ni umushinga uri gukora mu mirenge 9 igize akarere ka Gicumbi, aba ku izina ry'icyogogo cya Muvumba. Uyu munsi iri gukora hafi y'umupaka, hari hegitari zigera kuri 200 z'amaterasi y'indinganire zimaze gukorwa. Dushimire na Minisiteri y'Ubuhinzi, baduhaye n'imbuto y'ibirayi yo kugira ngo abaturage bateremo by'ubuntu, babaha na n'icyo nakwita input, ibintu byose bikeneye kugira ngo bya birayi bizere neza. Ni imisozi imeze neza ndetse hari n'agasozi abaturage bise convention, kakozwe neza cyane, bateraho ibirayi. Iyo yose rero ni imirimo
imirimo iha abaturage amahirwe yo kubona ku mafaranga ariko nanone hari n'ubworozi navuze za nka zigera ku 86,000 n'imisago zorowe n'abaturage bacu ibyo byose rero bibaha amafaranga hari gahunda yagira inka nanone twibanda ku bantu mu kiciro cya mbere tunashimira RAB ndetse n'abafatanyabikorwa twateye intambwe hari igihe twahaga umuntu inka igatinda kwima ariko ubu itegeko nuko duha abantu inka zihaka kare gasozi ka convention gaherere mu murenge gaherere mu murenge wa Rushaki na amaterasi yakozwe muri uyu mushinga wa Green Gicumbi project ariko noneho gakorwa na Reserve Force babikoze bagamije kugira ngo bisanishe cyangwa busanishe na convention kuko buryo ku mashusho na ndimo mbona mukanyu urebye imiterere wagira ngo bamugandi baje gukopera kuri convention ya murakoze nkuko muhabona hari ubuhaname burebure rero icyabaye ni byo dushimira n'ingabo z'igihugu ntabwo babohoye igihugu gusa ahubwo banafashije no kugira ngo abantu bibohore no mu gukoresha ibiri mu gihugu kandi neza niho rero badufashije gutekereza uburyo akagasozi nkuko gahanamye hakorwa amaterasi y'ubuhe bwoko kugira ngo bifashe kukabyaza umusaruro kandi no navuga icyo dukura kuri hektari kibe kinshi cyane rero biriya ni imiterere y'akarere ariko bakora amaterasi bagendaniye nuko imisozi yacu imeze rero bihita bifata ishusho ya convention abaturage rero bahazi ku izina rya convention okay harakoze cyane murakoze cyane meye reka twite tujye kubijyanye nkuko nari nabigarutse n'ubuvuzi mutubwire ubuvuzi bwo buhagaze gute ese ama poste de santé ama centre de santé ibitaro muri Gicumbi kudukurikira kinde kumenya bimeze gute aho mwagize intege nke ni hehe cyangwa se aho byagenze neza murakoze kubijyanye na n'ubuzima twashima ko hari intambwe tugezeho kubera ko uyu munsi dufite ibigo nderabuzima 25 bivuze ko niba dufite imirenge 21 tukaba dufite ibigo nderabuzima 25 hari imirenge ifite ibigo nderabuzima birenze kimwe dufite rero n'ama poste de santé yegereye abaturage y'amavuriro yegereye abaturage agera kuri 40 uyu munsi akora neza yatangiye ni 28 andi 12 aruzuye neza ariko intego kuri ibi bya poste de santé nuko buri kagari katarimo centre de santé katarimo ibitaro kagomba kuba karimo poste de santé rero uyu munsi urebye aho tugeze dufite ibitaro bimwe bya karere tukagera n'aya ma centre de santé 25 ubona mu rwego rw'ubuzima cyane cyane ko nabwo bwabaye decentralize cyane bwegerejwe abaturage cyane aho dufite n'abajyanama b'ubuzima bari abane muri buri mudugudu ubona bimeze neza kubijyanye na n'ubuzima ibipimo rero bitwereka ko bimeze neza birahari hari ukugabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara hari inshuro umubyeyi ajya kwa muganga kwipimisha inshuro enye bibari n'umuhigo wareba rero aho tugeze n'abantu bicwa cyangwa barwara malaria ukabona ibipimo biri hasi gukingiza abana indwara zitandukanye uburyo bikorwa ubona turi ku bipimo byo hejuru kandi ibi byose ingobyi yabyo byose kugira ngo tubigereho ni mitiweli dushimire abaturage bacu mu mwaka w'ingengo y'imari urangiye twara washojwe akarere kacu ari aka gatatu muri mitiweli uyu munsi nabwo twinjiye mu ngamba muri uyu mwaka w'ingengo y'imari turimo mitiweli abaturage bari kuyitanga binyuze mu matsinda atandukanye navuze imirimo myinshi iha abaturage akazi hari ibyo by'amaterasi tuzakorana n'uriya mushinga wa Green Gicumbi na numushinga uzamara imyaka myinshi ufite n'amafaranga agera kuri 32 z'amadolari biha abaturage benshi akazi dufite amashuri ari kubakwa ubu ngubu muri uyu mwaka w'ingengo y'imari dufite nanone n'indi mishinga yo ku mupaka iha abaturage akazi ku buryo uyu munsi tugeze kuri 55% by'abaturage bamaze gutanga mitiweli ariko dufite icyizere ko uyu uku kwezi byibuze kurarangira tugeze ku bipimo byo hejuru wenda icyo mwarimu bajije cy'ahantu tubona dukwiye gukubita umwotso kugira ngo byihute ni bijyanye n'imikorere y'aya ma poste de santé
kuyinoza ndetse n'abayatsindiye bayakoresha kugira ngo habe harimo imiti yibanze koko ku buryo babaturage bayagirira ikizere aho ngaho niho turi kunoza ku buryo abayakoresha batayata ubabuze imiti cyangwa se bakoze requisition cyangwa kwishyuza muri RSSB wenda akabaho gutindamo gato icyo rero nka kare twagishakiye n'igisubizo aho tunabafasha tukababishingizi babo noneho farumasi ya karere ikaba yabafasha kubakopa imiti none igihe RSSB bishyuriye bakagira bakaba bakwishyura farumasi icyo twabonye cyari imbogamizi aho abaturage abantu abafatanyabikorwa bataga barwemeza mirimo izo za poste de santé ariko uyu munsi aho turi gufata icyo gisubizo turi kubona biri gufata umurongo none n'ababaturage ukabona bayagira ikizere rero tuzakomeza gushyiramo imbaraga mbere yuko tuza hano ku poste de santé ari kindi mwe mumaze gukomoza ukijyanye n'amashuri reka tutitiriwe ku burezi nubwo amashuri azafungurwa mu kwa cyenda nkuko inama y'abaminisitiri bitangaje kubijyanye n'amashuri muhagaze gute mu karere ka Gicumbi murakoze uburezi mu karere ka Gicumbi ntabwo navuga ngo duhagaze nabi navuga ngo hari ibyo kwishimira uyu munsi dufite ibigo by'amashuri yisumbuye wenda ari kariyo mperaho dufite amashuri agera kuri 70 ibigo by'amashuri yisumbuye tukagira amashuri abanza ibigo 103 tukagira za TVET 16 aha kuri za TVET nibutse ko naho umuhigo muri 2024 ruko buri murenge wakagombye kuba ufite TVET iki rero nacyo ni ikintu twishimira tuzanageraho muri uyu mwaka w'ingengo y'imari kuko dufite TVET ziri mu nyubako z'amashuri tuzubaka ariko kubera na karere gaturi uyu mupaka hari TVET ebyiri baduhaye ziri kubakwa mu kwa cyenda zigomba kuba zuzuye hari TVET ya Cyumba hari na TVET ya Mukarange zigomba kuzaba zuzuye ku bufatanye na Minema hari na TVET tugiye kubaka muri uyu mwaka w'ingengo y'imari mu murenge wa Giti ariko hari n'izindi TVET Minedike igiye kudu tukubaka urumva ko uyu muhigo ku buyu munsi dufite 16 ukongeraho ize 3 zigiye kubakwa mu gihe cyavuba tuzaba tugize 19 urumva tuzaba tubure 2 kugira ngo umuhigo tuwese ariko atari guhagarara ku muhigo gusa ahubwo ari ugukomeza rero dufite n'amasomero agera kuri 318 rero iyo ugiye kureba abana biga mu mashuri yacu mu mwaka w'amashuri uriya wafunze twari dufite abana bagera ku 83 n'imisago mu mashuri abanza mu mashuri yisumbuye twari dufitemo abanyeshuri 2024 noneho mu mashuri navuga abarimu nabo twari tubafite mu mashuri abanza twari dufite abarimu bagera ku 564 naho mu mashuri yisumbuye dufitemo abarimu 443 kaminuza yo turacyafite imwe yigenga ya UTAB niyihari idufasha numva rero ishusho y'uburezi niyo ariko nkuko biri nubundi turi kubaka ibyumba by'amashuri turi kubaka ibyumba by'amashuri nabyo nkuko twabisabwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika turi gushyiramo imbaraga ku buryo mu kwezi kwa cyenda amashuri abana bagomba kwigiramo rero turi kubaka amashuri navuga mu buryo bubiri hari amashuri afite inkunga ari kubakwa ku nguzanyo leta y'u Rwanda yagujije muri World Bank muri banki y'isi ariko hari n'andi mashuri turi kubaka nanone ku mafaranga aturutse ku ngengo y'imari y'igihugu cyinjiriza imbere mu gihugu rero akarere ka Gicumbi natwe navuga ngo ni urugamba rwiza tururimo kuko aya mashuri turi kubaka hari ibintu bibiri dushaka gukemura icya mbere ni ubucucike bw'abana mu mashuri ikindi cya kabiri kugira ngo turwanye drop out cyangwa se guta ishuri kw'abana ni ukugabanya ingendo abana bakora bagana amashuri iyo dusubije iki kibazo tuba dushubije n'ikintu kitwa Human Capital Index ibipimo bigenderwaho byo kureba ubushobozi bw'abantu batuye igihugu muri competition y'abantu rero nacyo turi kugikoraho aho muri uyu mwaka w'ingengo y'imari ushize twushuje ibyumba 119 harimo n'ishuri rya etage rigeze kuri hafi 90% hano Gaseke muri uyu mwaka w'ingengo y'imari rero tugiye kwinjiramo tuzubaka ibyumba bigera hafi kuri 700 n'ubwiherero burenga 700 ahantu heshi hatandukanye mu mirenge itandukanye rero niyo nkubiri
turimo hirya no hino ariko bya bindi biri kubakwa ku nkunga ku mafaranga igihugu cyinjiriza imbere mu gihugu abaturage bamaze kumenya ngo ni ibyumba byubakwa na guverinoma nubwo nibindi ari bya guverinoma ibyo rero nabona gusaba abaturage n'abanyagicumbi muri rusange ko bumva ko ibi byumba biratureba birasaba umuganda wacu birasaba ubufatanye budasanzwe kubera ko ni byumba bigera mu Rwanda hose tuzubaka ibyumba bigera ku 2022 ariko 2011 n'imisago nibwo tuzubaka kuri ubwo buryo natwe dufite ibyumba bigera kuri 450 tuzubaka muri ubwo buryo budasanzwe mu gihe cy'amezi abiri dusigaranye birasaba inkunga buri wese birasaba ubwitange bwa buri wese akabazo gatoka mutsikomeye bivuze ngo babana bajyaga banyurahara za mukarange berekeza ku murindi usanga bari mu bisurumira cyayi byaracitse murakoze icyo ngicyo twashyizemo imbaraga kubera ko imirimo ivunanye ikoreshwa abana igomba gucika rero byaracitse kubera ko kugira ngo bicike nuko habamo bwa mbere habaye kwigisha ariko hakabamo n'ibihano hakabamo noneho no gusaba ba bantu bafite ibyayi ba bantu bacukura amabuye kuko wasangaga ahantu babumbira abana barimo ugasanga ahantu hari garaviye aho bacukura amabuye n'imicanga bari kubitwara rero hashyizwemo ubukangurambaga ariko hajyamo n'ibihano rero dukurikije aho tugeze ubona tugeze ahantu heza ku buryo n'ababyeyi hamwe n'ubukangurambaga barimo barabyumva ko umwana ntagomba kuvunishwa agomba gufatwa neza n'umutware kuko nibo turi kubakira igihugu nibo tuzakiraga me dusigaje iminota 5 kugira ngo dusoze turaza kwakira no kuri telefone nka babiri kuri 0786 6685 ni telefone mubona ku screen yanyu ariko mbere yuko uza ubwo Irene dufashe kwanga bw'ibyumusa turamwakira umuntu atubwira ingamba mufite mu kurwanya COVID-19 nda n'icyorezo kibasiye isi n'u Rwanda by'umwihariko naho twafashe ingamba kandi munegereye igihugu cya Uganda murakoze rero hari amabwiriza rusange yashyizweho na ya nyakubahwa ministre w'intebe tugerageza kuyabungabunga ariko nk'uko warubiko mu akarere gaturiye igihugu cya Uganda kari ku mupaka hari uburyo budasanzwe nta dukoresha bwo gukorana n'abayobozi b'amasibo gukoresha abayobozi b'imidugudu bakumva ubwa mbere burya ni imyumvire kumva ko iki cyorezo kigira ingaruka ubu rero aho tugeze twatangiye abantu dupfukamunwa batatwumva wenda ari two naheraho bikurikiraho abantu badutwara mu mufuka abantu bagera ku cyiciro cya gatatu cyo kubwambara bavugejeje munsi ya kananwa uyu munsi rero aho bageze byibuze n'uwo muhuye mbere wabonaga bagiye kugaha izina kwara ko kwereka umuyobozi ariko ubu twaberetse kwara ko kurinda indwara n'ikindi ejo naganiraga n'abantu b'abaganga nuko ukurikije statistike z'abarwayi bakira b'amagrippe nabwo akagapfukamunwa kabarinze grippe ukurikije ama statistike twagiraga muri aya mezi y'umucucu ubona rero nabwo kabaye n'undi muti rero turacyakomeza kubikora rero indi ngamba nuko ahahurirwa n'abantu benshi tuhubaka udukarabiro ariko karere turahari hirya no hino ku masoko ndetse n'ahuri abantu benshi ku masantere de sante turi kubakwa ku buryo no ku mashuri hirya no hino turi guteganya kutwubaka ku buryo n'abana nibanatangira uwo muco w'isuku uzakomeza reka rero ku buhanga bw'ibyuma badufashe twakira abantu nka babiri kuri telefone ushaka kugira ikibazo gitekereza cyangwa ikindi bazo umuyobozi w'akarere ka Gicumbi bwana Felix turi kumwe no muri studio n'umwanya wo kugira ngo ugire ikibazo gitekereza cyangwa se ikivuzo aho ngaho turahita tukwakira turimo turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro ni isura y'akarere ka Gicumbi twarimo tureba Gicumbi uko yifashe uko aka karere gateye kuri telefone ngira ngo hari umuntu reka tumwakire BTN allo allo okay, ubu tudashobora kumvikana nduza turahita tumwakira hello mwiriwe neza ugabanye volume ya televiziyo yawe cyangwa ugerye yayo wajya hirya ya televiziyo yawe cyangwa ukayigabanya volume yayo ninde tuvugana muhirirehe igitekerezo cyanyu tunatego kwa hiyo mtuweze kwa hiyo mwanda wa kugwesero mwanda wa kugwesero? Mwanda wa kugwesero
rekaza gusubiza tubiye ko ari n'ubukera rugendo rwose aho ngaho ku kiyaga. Urakoze cyane, reka ubwo nundiza badufashe tumwakire kugira ngo mubisubirize rimwe tugenda dusatira musozo. Undi umwe niba ari hafi turetse tumwakira ariko munasubiza Donata uramuhanda nguzakorwa ryari. Murakoze, ni umuhanda wa Cyamutara Rwesero Gasange, ni umuhanda uzaduza n'akarere ka Gatsibo ukagenda ukanagera hariya Kiramuruzi. Rero ni umuhanda twari twatekereje ko washyirwa muri uyu mwaka w'ingengo y'imari, ariko ubushobozi ntabwo bwemeye, ariko tuganiriye n'inzego zibishinzwe batubwiye ko mu mwaka w'ingengo y'imari utaha, atari uyu turimo, mwaka w'ingengo y'imari utaha na uzaba uri mu mihanda ifite priorite. Ubwo twahereye kuri uwo muhanda wo ku mupaka, kuko n'umuhanda nanone uzubakwa urimo kaburimbo yoroheje cyane cyane ko ari ahantu h'ubukerarugendo. Rero ari inzego z'igihugu, ku rwego rw'igihugu barabizi, ari no mu rwego rw'akarere twese turimo turaganira kugira ngo turebe icyakorwa. Ariko hagati aho ugenda usanwa, hari n'igihe imvura igwa ibiraro bikuzura, dushimira RTDA bakadufasha kugira ngo tube tuhasana. Ariko n'ibihe turimo bya corona byatumye n'ingengo y'imari yari iteganyirijwe ibikorwa remezo rimwe igenda itagerwaho, nicyo kibazo cyabaye muri ko wari muri priorite. Rero batubwiye ko turakomeza gufatikanya mu kuhusana mu buryo butandukanye, ariko nanone icyerekezo ari uko mu mwaka ingengo y'imari uzaba mu mihanda iri priorite mu gushyirwamo iyo kaburimbo yoroheje. Meje, reka mutwihanganire dusoreze ahangaha, mufate nk'umuntu umwe mugire ubutumwa cyangwa se icyo musaba abaturage ba Gicumbi n'abandi bari badukurikiye, hanyuma ngira ngo mujye mugira n'umurongo w'abaturage bashobora kwifashisha ku rwego rw'akarere ubwo muze kuwutanga kugira ngo ababa bafite ibibazo babi ariho bakomeza nyine kurushaho guhererwa serivisi zitandukanye. Murakoze, icyo nasorezaho ni ibintu bibiri. Ni ugushimira itangazamakuru, kuko urabona ngo umukobwa wabuze umuranga aheze mwa nyina. Turabashimira ko mwadutekerejeho kugira ngo tugaragaze isura y'akarere, cyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri ni ibyo nsaba abanyagicumbi, ni ibintu bibiri. Ntabwo ndabigira byinshi, reka wenda mvuge bibiri. Icya mbere ni icyo twemereye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko bishoboka ko aya mashuri tuyubaka mu kwezi kwa cyenda kaba yarangiye. Ndasaba rero umuganda wa buri wese mu buryo bushoboka n'ubudashoboka, ariko aya mashuri abana bacu bakaziga neza. Ikindi cya kabiri mvuga, nubwo twakubaka aya mashuri, ni ukugira ubuzima. Ndabasaba ko ya matsinda bakoresha mu gutanga mitiweli, ndetse n'abayobozi bagenzi banjye tubaba hafi ku buryo mitiweli itangwa, abaturage bakagira ubuzima bwiza. Kuri icyo cy'ubuzima rero, nuko tunakomeza kwirinda icyo cyorezo, twubahiriza ingamba zose zo kukirinda, kandi buri muntu wese akaba ijisho rya mugenzi. Rero nk'akarere nanone gaturiye umupaka, turacyabona abantu bambukiranya umupaka mu buryo butemewe n'amategeko. Rero uko bambuka umupaka mu buryo butemewe n'amategeko byateza n'umutekano muke. Turasaba yaba ari abaturage baturiye umupaka, yaba ari n'abanyagicumi muri rusange, buri wese abe ijisho rya mugenzi we, kandi buri wese abwire undi ikibi cyo kwambuka umupaka, ububi bw'amagendu, ububi bw'ibiyobyabwenge turacyabona abo dufata babifite. Rero muri yandamukanye wa polisi tuvuga ngo buri wese abe ijisho rya mugenzi we, turasaba ko buri wese abe ijisho rya mugenzi we mu matsinda atandukanye, abantu bakaganira kugira ngo twumve ikiguzi cy'umutekano ni kinini, birasaba ko buri wese awugira mu ruhare. Mijerika, tubashimire, mwakoze cyane kuba mwitabiriye ubutumire bwacu, ndetse kuba mwaje kugaragaza isura cyangwa se ishusho y'akarere ka Gicumbi. Ubwo tubifuriza gukomereza aho ngaho, ndetse no kugira kuri byinshi biteza imbere abaturage b'akarere ka Gicumbi. Mwakoze cyane. Murakoze, turabashimiye. BTN TV. Arakoze cyane. Ni umuyobozi w'akarere ka Gicumbi bwana Felix, akaba yagarutse kuri byinshi bitandukanye, haba ku bijyanye n'ubuhinzi, ubworozi, ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage muri aka karere, ndetse n'ibikorwa remezo n'iterambere ry'ubukungu n'izindi ngamba aka karere gafite. Nk'uko rero amaze kubibabwira, ni ugukomereza gusengera umugozi umwe, buri wese akaba ijisho rya mugenzi we. Nk'uko polisi ibivuga, dukumira icyaha kitaraba ubwo dutangira amakuru ku gihe. Ni akarere kegereye umupaka, ubwo nyaboneka nta biyobyabwenge cyangwa se nta bandi bashobora guca muri humye kugira ngo batanakwirakwiza iki cyorezo. Reka tubashimire, shimire bagenzi banjye bafashije ku banga bw'ibyuma. Hari Irene warumfashije, ndetse na Jeff Niyonzima
kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagireho bimeze neza kandi bitunganye gatanu kuri gatanu. Meya rero namwe mwakoze cyane, murakoze, mugira umugoroba mwiza. Namwe mwarimo dukurikiye, reka tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibagezaho. Gende iyi selesene y'urushomo kumbifurije ijoro ryiza.